예고 인지라 papa miriwe neza se papa ko ari cyo nagira ngo nkwibarize wabyemera yego sha jori niki sugira ngo mbaza vadore burije ndajyana niryamire papa nagira ngo ufashe homework mwarimu yari yaduhaye nagira ngo ufashe tuyikore nibyo nashaka kukubwira rero jori mwana wanjye mbagufashije ariko dore burije kandi ndananiwe ndashaka kuryama ihangane rero rwose ntabwo bishoboka none se papa ubwo impamvu wanze si uko utabishobora reka jori ntukansuzugure ngo nawe ugeze aho ngaho jya urekeraho ntabwo uzi ko ndiso jya unanyubaha rega burangiye nshobora gukora ibintu byose papa mwarimu rero yaduhaye uwo muwaka kandi tugomba kuyikora none se jori ubundi ijyanye n'ibiki mbwira numve papa nyine ngo ni ukuvuga ibintu bitanu wakoresha kugira ngo ufate urusamago mbese nibyo ngibyo wambazaga apu ibyo biroroshye mbese urebye hari inzira nyinshi wakoresha kugira ngo ufate igisamago cyane cyane abapolisi nk'ubu urebye nk'abapolisi bo muri amerika uburyo bafata igisamagwe barabanza bakakureka kikagufata ubundi bakabona kugifata aha twakomeje rero sasa polisi y'abashinwa ko ntibigenza yirukankana igisamagwe mpaka kirushye ubundi kabona kugifata papa ndikumva polisi y'abashinwa ibikora neza yego abashinwa babikora neza ariko aha turacyakomeje ambo sasa rero polisi yo mu barabo y'uburyo ibikora ishimuta umugore icyo gisamagwe yangiza igatera ubwoba icyo gisamagwe ikagisaba ko cyamanika amaboko ubundi ikabona kugifata aha ambo sasa rero polisi yo mu buhinde uburyo y'ibigenza nta kindi ikorotse kuririmbira icyo gisamagwe ubundi ikagishukashukira ko cyakwegera hafi ngo kize ubundi ikagifata none se papa ko wambwiye ahandi hose ku isi ukaba utambwiye muri afurika polisi yo muri afurika yo ibigenza gute kugira ngo ifate igisamagwe aha yego shaje uje umwana wanjye niwumva ko umaze gukura usigaye ubaza ibibazo by'abagabo rero polisi yo muri afurika uburyo ikoresha nta bundi yo ni ugufata ihene zose ikazegeranya ikazikubita mpaka kugeza igihe zemeye ko ari byo bisamagwe ahubwo se jori mbwira wowe urumva ari iyihe polisi ifite sitire irenze izindi zose papa ko numva abanyafurika tutoroshye ariko ubundi jori ndagira ngo nkubaze mbona uri umunyabwoba pe ubwo ubundi igisamagwe kiramutse kikwirukankanye wakora iki papa ibyo birumvikana nta kindi nakora uretse kwirukanka simbuka igipangu gusa naba mfite ubwoba none se ubwo cyo kiramutse gisimbutse igipangu wakora iki papa nakwirukanka mpaka ngeze kuri cya giti cyo kwa rafiki ubundi nkacyurira ubwo buryo naba mfite bwa nyuma bwo gukoresha none se ubwo jori uramutse ucyuriye nacyo kikacyurira wakora iki papa nahita nsimbukira muri ya nyanja nkoga ubundi nkagisiga nkambuka hakurya yego nibyo waba ukoze neza ariko se cyo kiramutse nacyo gisimbutse kikoga mu mazi kikagukurikira wakora iki ahako se ubundi papa mbwira uri ku ruhande rwanjye cyangwa uri ku ruhande rw'igisamagwe ibyo papa ama ofisi nayo ndayanga cyane rwose kuko ibintu byo kwicara mu ntebe ngewe byarananiye ariko se joreje umwana wanjye ku cy'ugora naguhaye kimwe cya kabiri cya ruriya ruganda rwanjye ngo none ntagukunda inganda none no kwicara muri ofisi birakunaniye ubwo urumva ashaka ko ngukorera iki papa urabizi ugiye kunkorera ni kimwe gusa kiranoroshye cyane ngurira iyo migabane yanjye 50% ubundi ndeke nibere mu mahoro